Agafilime tugiye kureba uyu munsi bakita Big Back Bunny, akaba ari inkuru y'urukwavu runini, urukwavu ruba mu busitani, rubana n'inyamaswa zitandukanye, ibinyugunyugu. Iyo niyo nkuru tugiye kureba uyu munsi. Turabona dutangiranye n'urwobo, hariya hari monde. Uyu rero bamwita Bakame Boni. Murabona arishimye, ari kuvuga ati mbega umunsi mwiza. Uyu n'undi munsi rero mu busitani, nta kibazo mfite, nta nzara, ubuzima bumeze neza. Ubuzima bwo kwirira imbuto gusa mu busitani rwose burashimishije. Araza hano yihumuriza indabyo. Bakame arishima cyane. Mu gihe ariko ari kwihumuriza indabyo, turabona hejuru ye ko hari umuntu. Uyu rero uri hejuru ye bamwita Gasazi Frank, ariko ntabwo abyitayeho Bakame rero mu gihe akirimo kwishima, agiye kubona urubuto ruraguye, ntabwo azi ngo bimeze bite, ariko hejuru hari umuntu witwa Gasazi Frank uri kuvuga ati Bakame yigeze umunyabwenge, ariko uyu munsi ndaje mwereke urenze undi ari inde. Bakame rero abonye urubuto ararwitegereza, areba hejuru. Bakame areba hejuru, maze urubuto atangira kururya arikomereza. Nubwo Gasazi arimo kumubona, ariko Bakame ntabwo abyitayeho, arakibereye mu byishimo. Bakame ntabwo ashaka ikintu kimwangiriza ibyishimo by'uyu munsi. Mu gihe Bakame yakirimo kwishima, turabona inyuma ye, muribuka ko Gasazi yari ari hejuru, ariko ubu noneho Gasazi amanukanye n'abandi bantu. Aba rero mubona batatu, uyu wa mbere wo ku ruhande rw'ibumoso yitwa Gasazi Frank, akaba ariwe wari urimo gutera imbuto Bakame. Uwo hagati rero akaba yitwa Kavuna Linki, uyu urimo w'umutuku, wo ku ruhande wambaye iby'umukara rero we akaba yitwa Kaboko Jimera. Mu gihe Bakame akomeje kwishima, Gasazi, Kavuna na Kaboko bamuzi inyuma. Bakomeza kumushungera, ari nako bahohotera ikinyugunyugu. Bakame rero abonye ko nta cyiza kibagenza, niko kubareka arigendera. Aragendera, ariko agenda bamwitegereza, bamureba. Agiye kumva yumva bamuteye urubuto. Mu kumutera urubuto baraseka cyane, baraseka rwose, ariko Bakame nawe ni umuhatari. Bagiye kumutera urwa kabiri, bararukwebye. Bakame ati ndabemeje. Arimo guserebura, bamuteye imbuto. Kumbi bagiye inama y'uko Kaboko azajya ahereza Kavuna, maze Kavuna akaba ari utera, ku buryo bigoranye ko zino Bakame yazikwepa. Baramutera, baraserebura cyane. Mu guserebura rero Gasazi afata ibuye. Reka turebe ko aritera Bakame. Ararizamuye, yarimanuye,
aho kuritera Bakame rero Gasazibuye yahisemo kurikubita ikinyugunyugu, maze ikinyugunyugu gihita gipfa. Ubu nibwo Bakame yazamuye amaboko, bigaragara ko ari nko kuvuga ngo stop, cyangwa se enough is enough, birahagije. Aratangaye cyane, yatekerezaga ko Gasazi, Kavuna na Kaboko ari abantu babi barimo kumuhohotera, ariko ntiyari azi ko bafite ubugome bwo kwica inyamaswa ziri hano mu ishyamba. Kavuna araserebura cyane, bigaragara ko ari kuvuga ati Gasazi rwose ukoze igikorwa cyiza. Araserebura we, araserebura cyane, arishima cyane, yiterera hejuru, ajya hirya no hino. Gasazi nawe aramwenyura. Mu kumwenyura ariko ubwo bafashe imbuto z'amahwa. Murimo murayibona nyine ko bafashe imbuto z'amahwa. Nyuma y'uko bamaze kumutera imbuto zitandukanye, imbuto z'amahwa rero bazimukurikiza, bazimutera bamwirukaho. Bakame nawe yikinga inyuma y'igiti, yamaze kubona ko Gasazi, Kavuna na Kaboko nta cyiza cyabo, maze Bakame na ya mipangu ye rero niko gutekereza ati aba bantu, ariko aba bantu koko niko aba bantu babaha isomo ry'ubuzima. Bakame rero murabizi kuva kera ni imipango, umuntu ufite imipango myinshi. Atangira gutegura, aragenda afata ibiziriko, afata ibiti bitandukanye, araterateranya. Bakame afata amabuye, asongora ibiti, afata inginga z'ibiti, arategura amacumu, byose arambika aho ngaho. Urabizi nyine, abonye ko yateguye byatara, atangira kwisimbukira, avuga ati ndabafite koko. Bakame rero mu gihe imaze gutegura, Gasazi, Kavuna na Kaboko ntabwo bazi ibyo ari byo. Reka turebe filime yacu ko ikomeza. Turabona bari hano, bakamufata umwambi we n'umuheto, arafora maze awugonga mu giti. Aravuga ati ndabafite mwebwe. Turabona hariya rero ni Gasazi, Kavuna na Jimera barimo baragenda munsi y'igiti. Bakame arimo kubarebera hejuru. Kuri uyu mwanya noneho afite ibyo yapanze, arangira arafora. Bakame arafora, arekura umwambi ucamo ikiziriko, maze kiramanuka. Umutego yari yateze umanutse rero urabatandukanya Gasazi, Kavuna ndetse na Kaboko. Turabona hano Kaboko batatanye, Kaboko ari wenyine. Kaboko rero ageze hano, agiye kumva, yumva inyuma ye hateretse ikibuye. Nta kuntu yasubira inyuma, agomba gukomeza. Akigera hano rero, Bakame umuhatari aba yamukubise umutiba w'igiti, maze agwamo. Nta kundi rero, ahingutse imbere ya Bakame. Bakame ati wegeraga make, sagarara aho ngaho wowe, gore mu bihe. Amubwiye ahagarara rero, Bakame tugiye kubona
tubona umutego uramushibukanye. Bakame ati ndamwemeje. Gasazi ariko aracyari mu ishyamba hano, atangiye guhohotera inyamaswa. Abona Bakame hasi aravuga ati reka nze nkwemeze sasa umwami w'ikirere ndamanutse njyewe. Gasazi aragurutse cyane, araguruka kugira ngo agende ahita afata Bakame amuha isomo ry'ubuzima. Nawe aragenda kubita igiti kimanura urubuto, ruragiye ruramanutse, rumaze kugwa hasi imitego ya Bakame ihita izamuka yose. Mu gihe rero Gasazi ari kumanuka, abona igiti kimuguye hejuru, ntabwo agifite ubushobozi noneho bwo kuba yasubira inyuma, amanuka ahorera agiye kugwa muri mitego. Abona ishami ry'igiti aba ari ryo azamukiraho, agiye kubona abona ishami ry'igiti rifashwe na Bakame, agiye gusubira inyuma, Bakame ahita amufata, wowe va mu nzira, wowe uri mu biki. Bakame rero akimara kumufata, urumva abanzi be bose amaze kubaha isomo ry'ubuzima. Twongera kumubona Bakame ari mu busitani nanone yishimye, ari gukina n'ibinyugunyugu. Agafilime kacu rero nuko tukarangije. Filime yacu tuyirangije tubona ko Gasazi Bakame yamushyizemo umunigo, arimo gusa kwishimana n'ibinyugunyugu nk'uko ariko yari asanzwe abyifuza.